Ni twebwe mise. Salamu alaikum. Ni twebwe. Se noneho izi mbobo ni nde? Bimeze bite? Mwayobye se? Ariko Wayobye wa musore we. Mzee, Mzee. urafata abantu nkatwe ukabita imbobo, abasitari nkatwe. Ah, uri umusitari se ubwo? Nabo banza urebe n'umuhungu wanjye uko ameze. Erote. Kenshi uraza bakatwita imbobo. Ya chérie wanjye. Wenda dore niyo twashaka, we ushaka wisubiremo. Umva nyine, uraho shushu? Komera neza. Kandi jya ufata pesi gutya mwana. Wakira ubundi. Usuhuzanya abakene. Ni karibu. Mzee, niyo twari tuje kureba. Ni karibu papa, aba niwe abashyitsi nakubwiraga, ni karibu. Ahubwo Iki kigo ngo ni iki? Mzee, ubwo ni igihe turi kuvugana, bano bareka bavugane nabo. Njyewe nanjye kureba kino cyana cyawe, ndakuzunga amadorari angahe kugira ngo umuhungu wanjye amwegukane? Ko aricyo kintu kingenza gusa, amadorari, amafra. Umukobwa wanjye ni mukobwa 100, sibyo? Ushaka Nawe 100 se? Bara inka 100, sibyo? Ubare inka amafaranga igurwa muri iki gihe. Urashaka 100? Kuko murayafite se? Amafaranga ari mwana, ni ukuntu tuba duhagaze. Asohoze tuza tubanze twuzure amafaranga. Ni karibu. Ubundi ubone kugira. Yego rata, numva. Ni karibu, uraza. Sawa, ni umusaza ari wowe ugushaye n'ugukunda. Umva nyine mzee, ikintu naguhamagariye, uriya ni umuhungu wanjye. Buriya twari turi kumwe, mpamvu nari guhamagara ngo tuza tubasige mu nzu, ngo yakumve uriya mukobwa wawe. Buriya nanje kukubwira amafaranga nzaguha, urumva? Amafaranga uzampa? Nanjye ngo nce inkwano. Ariko Nyine nkubwire. Hano dutanga amafara, ntabwo dutanga inka. Ndabyumva, amafaranga. Ni amafara, ni amadora. Ndabyumva, umva. Njye niyo nama. Umva mukecuru, nyumva, ngiye urabona mama Ko we. Ntabwo ndi umukecuru, ujya unyita Mama. umusitari. Reka se nkubwire. Ujya unyita umusitari. Uramaze Niko nitwa, ntabwo nitwa umukecuru. Uri umusaza, uri umusitari ushaje, ariko aho usanga Simbizi. mbeshye. Umva rero, Shaka uba utabona reka wowe. ibyo tubyihorere. Shaka uba utareba ubuzima. Nta kibazo, uri umusitari da. Yego, ako niko keza rero. Ntabwo wabonye umuhungu wanjye uko ameze? Nkurikira. Nkurikira iki? Nkurikira. Nakurikiye. Mama wuriya mwana, sibyo? Uramukiye avuka Nje kureba umukobwa se, nje kureba nyina? Ceceka rega. Mama uriya mwana naramukuye, sibyo? Uriya mwana wanjye kandi ikindi, mama wavuka hehe? Mu Mutara wita mu Bakonyine. Mbwira ibya nyina, ni nyina naje kureba. Ugomba kumpa amafaranga nyaguce. Yacu nta kibazo. Ugomba kumpa miliyoni 2 kuri uriya mwana wanjye. 2 se? 2. Miliyoni iki? 2, ukongeraho yuko umwana wanjye agiye kuri ya mbobo, wabonye ukuntu imeze. Ntabwo umuhungu wanjye ari imbobo. Nambe nawe uri umusitari. Oya. Ukongeraho 200,000. Umva, ibiceri 200 se? 200,000 bikaba 2,200,000. Reka rero nkubwire. Setu nimba utayafite. Ese nyaca umuntu mu ijambo? Hano ni iwawe. Uriya mukobwa yakundanye n'uriya muhungu. Njyewe amafaranga nkuzunga, inote nkuzunga, ndaguha 100,000 aya. Magana angahe? 2. Amafaranga 2? Amadolari 200,000. Byiki by'amadolari se? By'amanyarwanda wa kintu. 200,000? 200. Reka nubwo ni ukuguhereza, nta nkwano zikibaho. Uzi ko ari amafaranga? Nuko naje nkakubona uri umukene. Njye niceceka, ndi umukene? Ni ukuguhereza. Uriya mwana wanjye namuriye university, ubu ari university amafaranga itwara. Ese Sibyo? Agiye gutunga kariya Ubundi ibyo kariya ntubibara. kaboko. Ubundi usaba amahirwe ukabona bamugukuriyeho. Okay. Niyo ubaza amashuri Umwana ukabona wanjye iki. yitwa Mukobwa Jana. Nimba udafite 2,200,000, ni ukongera ibindi 200,000, kuko agiye kujya kuri kariya gahungu karega. Reba ukuntu kambaye pocket, kambaye. Ariko rero Ntajya ntusuzugurire kugatunga se. umwana, urumva? Ntusuzugurire umwana. Nigera mubya nanjye namuzanye, ngeje kuguha amafaranga yanjye. Kuki uri gusuzugura amafaranga ukajya ukamvugira umwana? Reka rero nkubwire wakasaza. Ariko winyita agasaza, ndi agasaza ko mu mujyi. Urako mu mujyi ndakubona. Ituze. None mpamvu ndi Umukobwa kuguha wanjye. amafaranga nyine, mpamvu ndi kuguha amafaranga. Umva nyine. Ariko ubundi Reka kuba nkwereke. umukobwa uri kumugereka ni isambu. Mukobwa Jana. Ni umutungo. Ceceka, Ni iki? uceceke. Reka rero ngewe nkubwire, urumva? Kugaragaza We ni amadoro ukayanga. Reka nkubwire. Mukobwa Jana. Umuhungu wanjye azamurira ubuntu zamureba. Mukobwa Jana. Yenda bikubwiye. Ntabwo ndamvunyumva. Kagukandira akanyenyeri niba Ntabwo wanze. nshaka. Umva. 400,000 ntabwo umukobwa wanjye wamutwara. Umuhungu wanjye niniga nka nyina. Do nubona atamuririye ubuntu ugasigara urira. Amurira ubuntu. Uzana ijisho rimwe. Ni intuza, ni impungura azaba Urumva? arya. Urumva kintu? Rero inama ngiye kubagira, kandi inama ngiye kukugira cyane niwe mukuru, uzayigire na murumuna wawe, n'igihe uzaba warashatse azasigarane uburere. Icyo nashaka ni bwa busore bugomba kuza bukinjira iwanjye muri sa bwa bundi bwambara amapoketi. Poketi urayizi? Bugenda bugaragaza amakariso hejuru, sinzi nimba ari amakariso nimba ari iki. Bariya bantu simbashaka, baba bateye nk'abajura. Kandi ibi nanone muzi ko hateye indwara hano hanze, sibyo? Sinshaka ko ziriya ndwara cyangwa zanda zitateganyijwe. Nta mwana nshaka ko muzabyara mu rugo rwanjye. Mbafite muri babiri. Nyoko yitabye Imana mukiri abana batoya, mugomba gukurikiza nyoko. Buriya nyoko yari umugore w'umukonyine, avuka iyo mu Mutara. Nagiye kumukwa ko batera imijugujugu. Imijugujugu murayizi? Reka nkubaze, imijugujugu ni iki? Si inkoni se ujugutira? Nyine urumva imijugujugu, baguha inkoni ugatera, aho ya nkoni igeze ugenda urambura inka kugeza aho inkoni yagarukije. Nibura nyoko baranamukoye inka 50. Namwe rero inka nakoye nyoko mugomba kuzingarurira. Papa, ibyo byari ibya kera si ubu. Okay, byari bya kera, ariko ubu ngubu wowe inka ebyiri, nawe ebyiri. Ariko wowe impamvu mvuze ebyiri, wowe uyu azajya kurongorwa wowe umaze nk'imyaka nk'itanu uzaba warabyaye, ariko uyu nguyu we mu gihe cyiwe nibura ni nk'enye. Wowe ni ebyiri mugomba kunzanira. Muranyumva neza? Cyane cyane nabonye ari wowe usigaye we ntazi ukuntu witwara. Ngaho uri ngo uri mu mateleviziyo, ngaho ngo urimo ngo gucakinga, nimba ari gucakinga sinzi, ngo kuri YouTube urimo kureba amafoto y'abasore n'ibiki. Biriya bintu simbishaka, simbishaka. Ese kuki utamugira inama? Papa, mba namubwiye yanze kunyumva. Yigize nyiragashinga ihembe. Ngaho reba imisatsi ukuntu aba yayigize. Kuki utamera nka mukuru wawe? Papa ni umwana, nawe nuko azajya umurenganya. Ni umwana. Tuvuge nk'ejo bundi naraje nsanga amasahani arandagaye, ninjye wagombye kuyajyamo. Ndi suba byenda umusaza, ngomba kujya mu byombo ndabyiyogereza. Ikindi, ejo umuharuro ntimugikubura kuko nzaze nshaka umukozi muzaba muryikize. Murabizi njye ufite akazi njyenyine. Bundi mbere nafashwaga nande? Na nyoko ataritaba Imana. Ba nyoko naramukundaga sha. Nyoko mwarasaga ni ukuri kw'Imana. Yari afite ibyiso nk'ibyo byawe, isura yari wowe gusa. Nawe ngo yakurikije iwabo wa se. Umva mukobwa wanjye, niwe mukuru. We nibura warangije kaminuza, wowe televiziyo ujye uyireba, mbiguhereye uburenganzira. Ariko nyirashyano sibyo, we nk'ejo bundi yazanye amanota mabi, imituku, imituku, imituku. Do secondaire imazemo imyaka, ntumuzi? Umaze imyaka 2 urangije université, nawe ariko warangije université, uko umurusha imyaka 2 2. Do nyirashyano urimo gucakinga sana, nzayigusubiza urangije secondaire. Ibaze mukuru yarangije université, uracyari muri secondaire. Umva, akeye mwana wawe, niwe uzi ubwenge, uyimbikiye muri cya cyumba cyawe uzaza ufunga. Papa, ahubwo nanjye mfite boyfriend. Ngo iki? Ibyo se ni ibiki mwana wa? Kuzi ko koko izo ndimi z'iki gihe, mwana wanjye, kubizi koko ndiviye bare, ndi umusaza koko izo Reka ngusobanurire. Si we soza utubwira ibintu by'abakunzi, nako gushaka. Mfite nyine umusore turi gukundana muri iyi minsi. Umusore? Ahubwo uvuga gutyo umusore, natwe kera nubwo nshaje ndi so, natwe kera batwitaga abasore. Nanjye njya kurambagiza nyoko, bajya kunyerekana aho nyoko avuka, bavuga ati hari agasore kaje kukurambagiza. Si ukuntu bankundaga. Nyine ndashaka kumukwereka, ariko mu kanya araza, sinzi nimba ari ahantu wari ugiye kujya. Nta kibazo mwana wanjye, urabizi ngomba kujya kubashakira ibyo mugomba kurya, ariko nta kibazo, akazi naringiyemo ndaba ngahagaritse ndebe uwo musore da, ndebe ko nagushimira cyangwa nakugaye, kuko ntabwo. Oya mwana wanjye, amafaranga nakwishyuye ku ishuri. Uwo musore se nibura afite imodoka ariko nibura. Papa ariko Imodoka nawe ya Yesu agira n'igare. Nawe uramuzi se? Yaramukubwiye. Ngo nta n'igare. Birakureba wacecetse ko ari byo bikubwira. Aha mubwire. Ariko mwana we, amafaranga si yashaka ibintu ni ibishakwa. Nashaka abagenza ku gitogotogo, nashaka abagenza ku igare, icya mbere ni uko aba ari wa mwana warezwe kandi akaba afite iki? Inka. Ubwo wasanga afite ibyo bindi bita imbuzi, ihene. Nta kibazo, reka mwana wanjye, reka uwo musore aze, nta kibazo. Ngo nyine wakira. Yego, wakira. None se ahandi wabonye fiancé nahagana ko numva nageze narushye ma? Ni hariya hirya. Hehe? Hariya hirya ukasemo ukuntu. Ahantu hari igipangu cyiza. Eh, hariya nyine wakira. Ubwo yanjye nkubwira, urabizi ndindika. Ntabwo nabyara idoge. Wambare, ubanze wambare pokiti. Wakira gutya gutya. Urumva? Eh. Ku buryo yindi b'imbere bigaragara, noneho uyifunga kwa kuntu nyine. Ubundi mva duhita tugura kiriya cyana. Ahubwo se twagera ukabanza ukanshitura icyo cyana, then tugahita tugipapaza mu rugo, dukomeza deni zacu. Umva se, turamuha ibiceri tubonye ma. Ntaribi, wakira. Turamanika nta muryango umusitari. Ntaribi. Twigendere bro. Turagenda gutya nyine. Nyine kwa kuntu nakwigishije. Yego, wakira. Utyo. Rwose ako kantu ko nakujya utambukane. Uko nyine. Wakira wangana umenya nta muzamu bagira. Ngwino turebe. Ukabona kuri muri sirere zawe cyane. Kwigisha udafite amafaranga make. Wakira. Urumva? Amafaranga make. Wakintu uyihagararaho nk'iji ku buryo ayo tumuzonga yose Ewana. turamwegukana. Cyane. Wakira aho ngaho, ubwo ngubwo niho. Se ni hano? Ewana, ugomba kunzongera icyana cy'ingagari tukegukana. Uramwegukana suri iniga se? Ego, wakinwe. Uri iniga bro. Ewana, ndi iniga kandi yenda. Byemeye hano ni bande? Naniga Ni igihugu. twebwe mise. Salama vikuze. Twebwe. Se noneho izi mbobo ni nde? Bimeze bite? Mwayobye se? Ariko Wayobye wa musore we. Muze, urafata abantu nkatwe ukabita imbobo, abasitari nkatwe? Ah, uri umusitari se ubwo? Banza urebe n'umuhungu wanjye uko ameze. Erete. Kenshi uraza bakatwita imbobo. Ya chéri wanjye. Rwanda dore niyo twashaka, we nushaka wisubiremo. Umva nyine, urabashushu. Uraho mami. Komera neza. Komera. Kandi ujya ufata pesi gutya mwana. Wakira ubundi. Usuhuzanya abakintu. Ni karibu. Muze, niyo twari tuje kureba. Ni karibu papa, aba nibo abashyitsi nakubwiraga, ni karibu. Ahubwo Iki kigo ngo ni iki? Muze, wowe ni njyewe turi kuvugana, bano bareka bavugane na njyewe. Nanjye kureba kino cyana cyawe, ndakuzunga amadorari angahe kugira ngo umuhungu wanjye amwegukane? Ko aricyo kintu kingenda gusa, amadorari, amafra. Umukobwa wanjye ni mukobwa 100, sibyo? Ushaka Nawe 100 se? Bara inka 100, sibyo? Ubare inka amafaranga igurwa muri iki gihe. Urashaka 100? Kuko murayafite se? Amafaranga ari mwana, ni ukuntu tuba duhagaze. Asohoze tuza tubaye tukuzunga amafaranga. Ni karibu. Ubundi ubone kugera. Yego rata, numva. Ni karibu uraza. Sawa, ni umusaza ari wowe ugushaye n'ugukunda. Aha ni wanese. James, cyakora urakoze kunyemera kugera mu nzu yawe. Kwanza ni nawe nashakaga. Urumva? Urabona ko ndi umuntu mukuru, nawe uri mukuru, nubwo ndi umusitari. Ubwo ngwino nkubwire, ngwino tuvugane. Erega oya, nanjye ndi wa Ngwino nyine musaza. tuvugane, ntari birenze. Umenye ko naririmbye mu mpara kera. Umuntu mukuru nta nubwo ndi umusitari, ngwino. Mwamubwire mwana. Baby, none se bite? Ah, ni sawa, wakinwe, bimeze fresh nk'uko ubibona. Siko mbona wahindutse? Iyi myaka, wakinwe. Washaje. Hapi, wakinwe, si kubona aya ubwanwa ni bwose. Ahubwo se aho umeze gute? Wagiye kwiga? Papa ntabwo yakubujije ibintu by'amatelefone? None ubu nayiguhereye iki? None se? Bimeze fresh nyine. Nese ubwo mani wiyongoje gute kuzana umuhozi ko nzi ko ubwizane? Umva nyine muze, ikintu naguhamagariye, uriya ni umuhungu wanjye buriya twari turi kumwe. Mpamvu nari guhamagara ngo tuzatubasige mu nzu ngo yakunze uriya mukobwa wawe. Buriya nari nje kukubwira amafaranga nzaguha, urumva? Amafaranga uzampa? Nari nje ngo nce inkwano. Ariko nyine nkubwire. Hano dutanga amafara, ntabwo dutanga inka. Ndabyumva, amafaranga. Ni amafara, ni amadora. Ndabyumva, umva. Njye niyo nanga. Umva mukecuru, nyumva, ngiye urabona mama Ko we. Ntabwo ndi umukecuru, ujya unyita Mama. umusitari. Reka se nkubwire. Ujya unyita umusitari. Uramaze. Niko nitwa, ntabwo nitwa umukecuru. Uri umusaza, uri umusitari ushaje, ariko aho usanga Simbizi. mbeshye. Umva rero, Shaka kuba utabona reka wowe. ibyo tubyihorere. Shaka kuba utareba ubuzima. Nta kibazo, uri umusitari da. Yego, ako niko keza rero. Ntabwo wabonye umuhungu wanjye uko ameze? Nkurikira. Nkurikira iki? Nkurikira. Nakurikiye. Mama wuriya mwana, sibyo? Uramukiye avuka Nje bita kureba umukobwa se nje kureba nyina? Ceceka rega. Mama uriya mwana naramukuye, sibyo? Uriya mwana wanjye kandi ikindi, mama wavuka hehe? Mu Mutaha wita mu Bakonyine. Mbwira ibya nyina, ni nyina naje kureba. Ugomba kumpa amafaranga nyaguce. Yacu nta kibazo. Ugomba kumpa 2 miliyoni kuri uriya mwana wanjye. Ebyiri se? Ebyiri. Miliyoni iki? Ebyiri, ukongeraho yuko umwana wanjye agiye kuri ya mbobo, wabonye ukuntu imeze. Ntabwo umuhungu wanjye ari imbobo. Nambe nawe uri umusitari. Oya. Ukongeraho 200,000. Umva, ibiceri 200 se? 200,000 bikaba 2,200,000. Reka rero nkubwire. Setu nimba utayafite. Ese nyaca umuntu mu ijambo? Hano ni iwawe. Uriya mukobwa yakundanye n'uriya muhungu. Njyewe amafaranga nkuzunga, inote nkuzunga, ndaguha 100,000 aya. Magana angahe? Abiri. Amafaranga abiri? Amadolari 200,000. Byiki by'amadolari se? Y'amanyarwanda wa kintu. 200,000? 200. Reka nubwo ni ukuguhereza, nta nkwano zikibaho. Uzi ko ari amafaranga? Nuko naje nkakubona uri umukene. Njye niceceka, ndi umukene? Ni ukuguhereza. Uriya mwana wanjye namuriye university, ubu ari university amafaranga itwara. Ese? Sibyo? Agiye gutunga kariya Ubundi ibyo kariya ntubibara. kaboko. Ubundi usaba amahirwe ukabona bamugukuriyeho. Okay. N'iyo ubaza amashuri Umwana ukabona wanjye iki. yitwa Mukobwa Jana. Nimba udafite 2,200,000, ni ukongera ibindi 200,000, kuko agiye kujya kuri kariya gahungu karega. Reba ukuntu kambaye pocket, kambaye. Ariko rero Ntajya ntusuzugurire kugatunga se. umwana, urumva? Ntusuzugurire umwana. Nigera mubya nanjye namuzanye, ngeje kuguha amafaranga yanjye. Kuki uri gusuzugura amafaranga ukajya ukamvugira umwana? Reka rero nkubwire, wakasaza. Ariko winyita agasaza, ndi agasaza ko mu mujyi. Urako mu mujyi ndakubona. Ituze None mpamvu ndi umukobwa kuguha wanjye. amafaranga nyine, mpamvu ndi kuguha amafaranga. Umva nyine. Ariko ubundi Reka kuba nkwereke. umukobwa uri kumugereka ni isambu. Mukobwa Jana. Ni umutungo. Ceceka, Ni iki? uceceke. Reka rero ngewe nkubwire, urumva? Kugaragaza ubusatsi. We ni nguha amadorari ukayanga, reka nkubwire. Mukobwa Jana. Umuhungu wanjye azamurira ubuntu, zamurira. Mukobwa Jana. Yenda bikubwiye. Ntabwo ndamvunyumva. Kagukandira akanyenyeri niba Ntabwo wanze. ushaka. Umva. 400,000 ntabwo umukobwa wanjye wamutwara. Umuhungu wanjye niniga nka nyina. Do nubona atamuririye ubuntu ugasigara urira. Amurira ubuntu. Uzana ijisho rimwe. Ni intuza, ni impungura azaba Urumva? arya. Urumva kintu? Mukobwa Jana. Umva yini, sinkubwira wihamagaza uriya mukobwa. Ngwino mwana wa. Na buriya icyo bakoze ntukizi. Tuza umuhungu wanjye azamurira ubuntu, azana buriya yamusamuye wa kintu. Ndahita njya Wanga kumupimisha, umva. Weji we musani. Uriya mukobwa Wesa. mwakoze, ntacyo mwakoze. Mani, ngwino nkubwire. Twicaye mu nzu, ni ibiki se? Ko se niba ikivugana na so, nangiye kuvugana n'umuhungu wanjye ko amaraso yigize gufa. Ngo kuguka 200,000 narakwishyuriye. Umva, so yigize gufa. Mbatse 2 miliyoni. Wera mani, ngwino twitegete. Fasha niba utakiriye isa nasigaye abyiganiriza. Mani, twigende. Mugende. Tutagenda. Umva mukobwa wanjye, niwongera umva, niwongera kuzana abantu nk'aba ngaba. Ariko nk'abantu. Wagira ngo ni mani yawe. Chéri, ubwo Wagira ngo Icyo twashaka twabibonye. Gumana imari yawe ubundi twicikire. Nizere ko Nta kintu, ni fresh. azizana. Ese wagiye? Oya, Ese papa? Azizana. Ni umva. Ese papa? Mani, uzizana icyo tuzi icyo Abo musohoke vuba nifungiye igipangu mutagaruka. Imari yawe wenda izagera n'ahantu iguhombere. Musohoke nifungiye igipangu. Uzi ko usigaye umukobwa. Mugende. No, nyumvira se. Ese papa? Konje nkanga. Nese ubu papa, ubu koko ibyo twari twabyumvikanye, ubwo se kubirukanye uri kubona bizagenda ute? Nushaka uzagumirwe, sibyo? Ibaze wize université murihira n'200,000. None se nzakura hehe? Batse 2 miliyoni, jya mu nzu. Uzabona umusore, uri umukobwa mwiza, usa nka nyoko, usa nka nyoko. Nyoko namukoye inka zingahe? Namukoye zingahe? Tugende, ibyo nibyo ugiye kwigisha muri umuntu wawe. 200,000. Injira, winjira nkwemokereke, uzagumirwa.